Imana ishatse kugira ngo abanzi bacu batangiye bisubirane gake. Bakunzi ba filime Inzira y'Umusaba, twagiye kwifuriza umwanya mwiza. Ndabizi neza yuko mwe mutegereje episode ya 16 kuri season ya kabiri. Ndagira ngo mbabwire ko ari cyo gihe noneho tugiye basha kuba twarebera hamwe. Wowe iki? Njya gushaka Hotel Fabiolinda kandi tubana hano mu nzu. Ndetse murabizi mwese situation turimo, ibintu ntago byoroshye. Isimbi yamaze kuba yavuga ko yaryamanye na Cyusa. Ese mwebwe mutekereza gute? Ese mutekereza ko Cyusa yaba arateye inda Isimbi? Niyo mpamvu twaba twajanga kugira ngo tuganire ndetse tugende twanareza ibintu nk'ibyo ngibyo ndetse kugira ngo dusobanukirwe. Ariko iki kiganiro kiba kigenewe abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba kabisa. Noneho amuzina noneho ibindi bintu aho bigeze uyu mugabo cyangwa se aba bagabo Emile na Kamarade Rugema yaje kuba yabahamagara ndetse ababaza ndetse abasobanura yuko ngo babagose kandi bafite gutanga umuti batatanga umuti imiryango yabo bakabaza kuba bayifata ndetse bakaza kuba babahemukira cyane. Ese ibintu Rugema yabashije kuba yababwira mutekereza ko ari ukuri? Niba ari ukuri se baraza kwikura muri iki kibazo gute? Ni ibintu byinshi tugiye kuba twaganiraho kandi ni ibintu byinshi tugiye kujya tuba tuganiraho buri munsi kugira ngo dusobanukirwe ndetse filime yacu ikomeze kugenda yaturuhera kugira ngo ibintu byose bijye ku murongo ndetse namwe muduhe ibitekerezo. Sasa rero tutarakomeza, muri comment ugomba kujyamo ukaduha ibitekerezo byawe kugira ngo tubashe kuba twagira tugana ndetse dusangira ibitekerezo kugira ngo filime ikomeze itegurwe neza ndetse hatagira ikintu kizaza mu kibababaza. Ndetse impamvu turahangana uko dukunda abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba kandi nabo impamvu bari ahangaha, impamvu dukurikiye urahangana uko nawe udukunda. Sasa rero biraza kuba bigenda gute? Emile na Kamarade bari kura muri iki kibazo gute? Uriya muti urabasha kuba wagira kuri iriva kiza gute kononoho ibintu byakaze? Ndetse uyu mugabo Rugema yabwiye Emile na Kamarade yaje kubabwira yuko umuti bagomba kumuha batawumuha akaza kuba yakwica imiryango yabo. Ese uyu mugabo Rugema kuko yari ari seriye bari babagose cyangwa se yari ari kubatera ubwoba? Reka tukomeze turebe ni hehe bikana. Isimbi sinzi ikintu ari gushaka kuri Cyusa. Ese mwebwe mwakurikiye filime Inzira y'Umusaraba kuva muri episode za mbere, Isimbi muzi ari kumwe n'uwuhe musore? Hari undi musore muzi waba waragendanaga na Isimbi? Wenda ngo tuvuge ati niwe waba waramuteye inda. Ese aramutse ari Cyusa waramuteye inda koko? Cyusa bitewe n'ukuntu tumwizera, bitewe n'ukuntu Cyusa tubona ko ari umusore wiha agaciro, ni iki cyatuma Cyusa yahemukira irivageza kandi se ni iki cyatuma Cyusa yakora amano nk'ayo ngayo? Cyane ko Cyusa yaje kubabwira ababyeyi be ati ababyeyi banjye cyangwa se papa cyangwa se mama wanjye nkunda cyane rwose, njyewe ndirinda ibyo mubona byose, mwumve yuko nta kibazo kuko njyewe ndirinda, ntabwo nshobora kugwa mu makosa cyangwa se ngo ngwe mu byago ibyo ari byo byose cyangwa ngo mu byaha ibyo ari byo byose kuko njyewe ndirinda. Ese Isimbi, uyu umukobwa Isimbi yatewe inda nande? Sasa rero aba bantu cyangwa se uru ruhande rubi ruraza guhura n'ibibazo kuko noneho mukantambara ibibazo bigiye kumugwira. Kabona yuko mukantambara ari umuteza bibazo, yaramenye guteza ibibazo ndetse uriya mwana w'umukobwa irivageze. Ariko nawe ni igihe cye kirageze kugira ngo abashe kuba noneho yakwakira nawe ibibazo bye ndetse ibibazo bimukwire. Ati kubera iki? Sasa rero murabibona yuko murumuna we cyangwa se umuvandimwe Fabiola yaje kuba yamuca inyuma ku mugabo we ndetse aryamana Rugema. Ibyo bintu byababaje mukantambara cyane kandi nawe urabyumva neza. Ibaze nawe ari wowe umukamenya yuko umuvandimwe wawe aryamana n'umugabo wawe cyangwa se aryamana n'umugore wawe, nawe ibaze icyo kintu. Ibaze umuvandimwe wawe akaba ari uguca inyuma ndetse umuvandimwe wawe akaba ari uryamana n'umukunzi wawe. Ibaze nawe uramutse ufite umukunzi niba uri n'umusiribateri noneho ukaza kumenya yuko umuvandimwe wawe aguca inyuma akaryamana n'umukunzi wawe, se wabyakira gute? Noneho uyu mugore yari asanzwe ari n'umugabo, noneho nyumvira ibintu byamubayeho ndetse ari kugenda yahura n'ibibazo noneho bikomeye cyane. Noneho araza kuba yamenye ko Isimbi atwite, araza kuba yamenye ko Isimbi atwite, araza kuba noneho yababara cyane ndetse araza kuba yakwicwa n'agahinda nk'uko amenyere kwicisha abandi agahinda. Nawe araza kumva ko agahinda kamera ndetse no guhemukirwa uko bimera. Ati se biraza kugenda gute? Ibyo nibyo tugiye kuba twakomeza kugenda tuganiraho. Wakwibaza ati biraza kugenda gute? Noneho ibaze
kuri iyi nshuro ibaze kuri inshuro uriya mugore ndetse uyu mubyeyi Mukantambara ari buze kumenya yuko umwana we w'umukobwa wenyine afite w'ikinege umwana we mukobwa wenyine afite w'ikinege ndakugira nk'ubuze neza yuko Isimbi niwe mukobwa wa uyu mugore Mukantambara ndetse na Rugema. Noneho umwana we w'umukobwa w'ikinege arazi kumenya yuko atwiteretse kandi yajyaga yifuza yuko yagera gute yahitwamo na Cyusa. Ese Cyusa aramutse amenye ko Isimbi atwise noneho byaza kugenda gute, noneho yakongera kumuvisha cyangwa se yakongera kwitwa inshuti kabone nubwo atamukunda kabone nubwo atari adafite gahunda yo kumuhitamo. Twese turabizi neza yuko kuko afite gahunda yo kuba yahitamo iri bageze kuko ni bakunda. Noneho ibaze noneho aramutse amenye yuko atwitera noneho sasa rero ibintu biba byajya ku murongo ndetse uriya mugore Mukantambara araza kuba yakwicwa n'agahinda ku ruhande rw'abakunzi ba filime Inzira y'umusaza cyangwa se ku ruhande rw'abakunzi ba Cyusa iribageza ndetse n'umuryango wa Cyusa ku ruhande nyine rw'abantu bakunda aba bakinnyi bacu bafite umutima mwiza. Ndabizi neza yuko ibi bintu hari ibintu biri kugenda byabashimisha kabone nubwo hari ibibabaza kuko ibintu byose byiza ntabwo bizira icyarimwe ndetse habaho ibihe byiza hakabaho n'ibihe bibi ndetse ndabizi neza yuko muri kugenda mwishima ati kubera iki muri kugenda mwishima. Twese turabizi neza yuko uriya mugore Fabiola before yuko afatwa ko yaryamanye n'umugabo wa Mukantambara murabyibuka neza igihe yaganaga n'umugabo cyangwa se n'umugore wa Rugema ariwe Mukantambara baganira ku munsi uriya Cyusa azaza guhitamo hagati Isimbi nari bageze ndetse babasha kuba bavuga ati reka tuzaruge iribageza uyu mukobwa cyangwa se uyu mugore Fabiola kuko aka kanya nawe yamaze kuba umugore kuko aratwite cyangwa reka mbe mwisa umukobwa nta kibazo. Fabiola aza kuba yabwira mukuru we ati yaje kuba yabwira Mukantambara aramubwira ati reka dufate uriya mwana w'umukobwa iribageze ndetse umunsi Cyusa azaza guhitamo tuzamuruge kugira ngo atazamuhitamo ndetse azabone ameze nk'ipanje cyangwa se abazabona ameze nk'ikigoryi byari nko kumuroga bagasa nk'abamugize umusazi ndetse nibyo bindi bajya bavuga ati urucira mukaso rugatwara nyoko byaje kuba byamugendekera gute uyu mugore wari wazanye igitekerezo uyu mugore Fabiola wari wazanye igitekerezo cyo kuvuga ati reka be baroga uyu mwana w'umukobwa iribageza ndebera ibimubayeho ndetse yaje kuba yaryamana n'umugabo wa mukuru we Rugema none kuri uyu munsi wa none Mukantambara noneho yarabifate ndetse yabishyize hanze ndetse yafashe Fabiola aramufunga. None se niba yamufunze noneho biraza kugenda gute noneho baraza kwa noneho bagihuje imbaraga kugira ngo amugire inama y'uburyo noneho baroga iribageze ndatekereza yuko noneho imbaraga cyangwa se ukuntu bajyaga bahangana cyangwa se ukuntu bajyaga bahuza imbaraga bagahangana n'umwana w'umukobwa iribageza byose bigiye kwiherezwa kuko byose birarangiye aka kanya ubu tuvugana ntabwo bazongera guhuza za mbaraga bahuzaga ndetse bacura imigambi mibi kuri iribageza. Ubu ngubu iribageza asa nkaho nyamara imbaraga zamurwanyaga zigabanyutse ho gatoya ndetse ziranagabanyutse kabisa ku buryo bugaragara kuko aka kanya uyu mugore Mukantambara ntabwo yitekereza ku ntambara ye na iribageza ahubwo ari gutekereza ku ntambara ye n'umugabo we ndetse na Fabiola. Ibi ni inkuru nziza cyane ndetse ni ibintu byiza cyane ku bakunzi ba filime Inzira y'umusaruro kubera yuko abangaba igihe baraza kuba bari guhangana biraza kuza guha agahenge Fabiola kuko Rugema na ubwe wacanye umuriro kuri bariya bagabo ndetse wabacanye umuriro ndetse ari kubatera ubwoba cyane aba Isimbi cyangwa se bariya bagabo ba Emile na Kamarade bashaka kuzana umuti yabacanyeho umuriro ndetse arashaka ko ari kubatera ubwoba avuga ati naza kwica imiryango yabo. Sasa rero ikintu kigiye gukurikiraho ni iki mutazi? Ikintu kigiye gukurikiraho ni uko Mukantambara w'ubwe agiye gucana umuriro kuri Rugema ndetse namara kuba yacana umuriro kuri Rugema noneho nta mbaraga arabafite cyangwa se nta n'umwanya arabafite wo kuba yahangana na Emile na Kamarade kubera yuko akaza tuvugana uyu mugore ni akasa mutwese twese turamuzi agiye kuba yacana umuriro ku mugabo ndetse umugabo we nawe araza kuba yahindukira ari guhangana n'umugore we ndetse mu gihe araba ari guhindukira ahangana n'umugore we aba Emile na Kamarade nabo baramutse bamenye amakuru gakeya baraza kuba bagira gute baraza kuba bafatirana ndetse babace Ruhinga nyuma baze kuba baha umuti Fabiola kandi twumvishe yuko Emile na Kamarade Emile yaje kuba yabwira Kamarade nabwira ati reka nkwegeko tugiye kubigenza tugiye kuba twafata umuti tuwuhe
niba ageza ahubwo ndetse nibirangira turaza kuba twafasha imiryango yacu tuyihungishe aba bagabo. Aba bagabo ni abagome cyane ndetse bakomeje kubatera ubwoba, ariko icyo nakubwira ni uko imbaraga barwanishaga cyangwa se botaga igitutu kuri uru ruhande rwa iribageza ndetse na Emile na kamarade ruraza kuba rwagabanywa. None n'intambara iraza kuba iri hagati yabo. Ati izihe ntambara? Noneho uriya mugabo Franka uriya waturutse hanze araza kuba ashobora kuba yaza kuba yamenye yuko uyu mugabo Rugema imitungo cyangwa se amasambu cyangwa se ibibanza yubatsemo inzu atari ibye. Namara kumenya ko atari ibyo, noneho baraza kuba bahangana hagati yabo. Ndababwiza ukuri yuko iribageza nta n'ikintu kibazegera akora, ahubwo ubwabo hagati yabo bazirangiza ndetse bazirangiriza kabone nubwo ingaruka zabo zizatinda kuza, ariko nicyo gihe noneho cyageze ngo ingaruka z'ibyaha byabo zibagereho. Bakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, kino nakubwira nuko ajya muri comment uduhe igitekerezo cyawe kugira ngo tubone aho duhera mu biganiro bikurikiyeho, ndetse aho duhera muri filime Inzira y'Umusaraba mu bice bikurikiyeho, kugira ngo dukomeze kuba twagenda kuba tubategurira ibintu byiza cyane ndetse ibintu bizabashimisha. Icyo nzi nuko mudukunda kandi natwe turabakunda. Bakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, icyo nakubwira nuko niba utarakana subscribe kana subscribe kuri channel kugira ngo hatazagira ikintu na kimwe kigucika, ndetse comment yawe irakeneye, like yawe irakenewe, na share yawe irakenewe kugira ngo ibintu bigere kure. Ndetse uko ibintu bigera kure ni nako natwe dukomeza kugenda twabona ubushobozi cyangwa se twabategura ibintu byiza kurushaho. Twagiye kwifuriza ibihe byiza bakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba. Ciao.